wowe unyumva, agatsiko k'umujinya uri mu banzi bawe kagiye gutuma Imana ikubonekera vuba vuba. Akagambane kari mu banzi bawe, umujinya bagufiti, ishyari bagufiti, uko baguhekenyera amenyo, uko bumva ntacyo wageraho, bigiye gutuma Imana ikubonekera mu vuba vuba. Nubwo wende tarifite gahunda yo kukubonekera, ariko igiye kukubonekera vuba vuba bitewe diskite bona wite kosi ya dre, bitewe zola maria santuta kosi ya, bitewe n'umujinya. Tayubwe ikintu cyose runaka uhagazemo burababaza, niyo mpamvu duhamagaye Imana ngo izirengera abanyarwanda, izirengera aba bantu bawe, kubera kuri umubyeyi utajya uhemuka. Hari ubutayu urimo wa musirikare we, hari ubutayu urimo wa polisi we, hari ubutayu urimo wa muganga we, hari ubutayu utabwira abantu, hari ubutayu urimo wa motari we, hari ubutayu urimo wa mushoferi we, hari ubutayu urimo wo gukora mu ofisi zitandukanye, hari ubutayu utabwira abantu ngo bakubona wambaye kostime, wambaye umwenda w'igihugu, wambaye umwenda wa leta, hari ubutayu uri mu mutima wawe nawe uzi uvuga ngo ubutayu de pasikandote drainiwa bumereye na wowe unyumva uruhande rwose wa urimo aho urivuga ngo ubutayu bwanjye uyu munsi Imana ibusanzemo kandi buntabariyemo butari bwanjye. Kankubwire ko ubutayu burica, butayu butinze burica, butayu nta mazi haba, butayu nta nshuti haba, butayu imvura ihaguye n'ubundi yanakwica, ubutayu haba y'imbeho nyinshi, ubutayu izuba rivuye wanapfa, ubutayu ni bubi, nta forumire yo kuba mu butayu baho nabonye. Reka rero dusome ijambo ry'Imana hanyuma twumve icyo Uwiteka avuga. Turasoma itangiriro igice cya 21 duhere ku murongo wa 17 cyangwa wenda duhere ku murongo wa 16 itangira 21 murongo wa 26 aravuga ngo aragenda yicara amwerekeye amuhaye intera nk'aho umuntu yarasa umwambi. Yibwiraga kuko yibwiraga ati ne kureba umwana wanjye apfa, yicara amwerekeye atera hejuru ararira. Imana yumva ijwi ry'uwo muhungu, marayika w'Imana uri mu ijuru ahamagara Hagari aramubaza ati ubaye ute? Hagari witinya kuko Imana yumvise ijwi ry'uwo muhungu ahwari. Haguruka byutsa umuhungu mufate mu maboko kuko nzamuhindura ubwoko bukomeye. Imana imuha amaso abona iriba, aragenda avoma amazi yuzuye ya mvumba ayaramiza umuhungu we. Nuko Imana ibana n'uwo muhungu arakura atura mu butayu aba umurashi. Amen. Ijambo tujye kubwira abanyarwanda ni ijambo rivuga ngo Imana yongeye kubaramira. Imana yongeye kuramira abantu bose duteze amatwi. Hari umuntu warura ahangaha aguwe nabi cyangwa afite imbaraga nyinshi cyane za kidayimoni zimurwanya, afite ibigeragezo byinshi bimuhiga, afite intambara nyinshi zimurwanya, afite ibibazo bimurwanya, afite abarozi bamuhiga, higa afite ibigeragezo bimuzonze. Reka nkubwire ngo Imana yongiye kukuramira, kandi Imana irakuramiye, ikuramiye ntawe ibajije, ikuramiye ntawe igishije inama. Reka nguhanurire nkubwire ngo Imana irakuramiye mu izina rya Kristo. Lepatiko sirivardreria codesign mini varacodre di costisimandara. Reka nkubwire ngo Imana ihagararanye nawe. Diski diveri aloti tande, kandi Imana ije kukuramira. Niba abana bari bakunaniye Imana ije kukuramira, niba ibyago byari byaguzonze Imana ije kukuramira. Kankubwire munyarwanda, kankubwire wowe unteze amatwi, nkubwire ngo Imana ije kukuramira, kandi Imana ije kuzamura ibendera ryo kunesha ku buzima bwawe. Twifashishije amakuru y'uyu mukozi w'Imana, reka mbabwire ngo Imana yamuramiye ageza harindimuka, kandi ijya kumuramira yari yagiye mu byago atigeze agira mu ruhare. Ndakwibutsa ko yitwa Hagari, Hagari akaba umukobwa w'Umunyegiputa. Uyu mukobwa akaba yari umuja cyangwa yari umukozi wo mu rugo kwa Sara na Aburahamu. Hanyuma Sara yari afite ikibazo cyo kutabyara, arangije ngo aza kubwira umugabo we, aramubwira ati rero ndagira ngo uze kunca inyuma, niba ariko nabyita, uze kuryamana n'umukozi wanjye, hanyuma umutere inda, numara kumutera inda azabyara umwana, namara kumubyara azabyarira ku bibero byanjye, icyo gihe nza azanyitirirwa.
niyo ariko nabyita azanyitirirwa cyangwa nzamwitirirwa kimwe muri ibyo. Bibiliya iravuga ngo aragenda aryamana na Hagari, amaze kuryamana nawe ngo amuterinda. Igihe rero yaramaze kubyara, iki nicyo gihe Sara yasenze cyangwa yirukanye Hagari mu bintu atigeze atekereza, mu bintu atigeze avuga ngo ibingibi byambaho. Hanyuma Sara abwira Aburahamu, aramubwira ngo ndagira ngo uhereye umwana umwanya usende cyangwa wirukane uyu muja, kuko ndabona ari kugenda ansuzugura. Ariko nta kindi cyari kimuteye ni ishyari ry'uko yarabyaye kandi we atabyara. Ndagira ngo mbere ko nkomeza, Imana ibanze gucogoreza abanyeshyari, kandi abanyeshyari bura nibo bakuzonze, abanyeshyari nibo bakurwanya impande zose, buri abanyeshyari batuma bakwirukanisha ku kazi. Hari umuntu nyumva wazonzwe n'abanyeshyari, ubu hari umuntu nyumva abanyeshyari bazonze bazengereje bakubitiye mu gafuka, ubu hari umuntu abanyeshyari benda kuzahirika, hari umuntu abanyeshyari benda kuzasenyera urugo, ubu hari n'umuntu abanyeshyari basenyeye urugo, hari umuntu abanyeshyari ubu ngubu uyu munsi baramuzonze yumva ndetse yarazinutswe abantu. Ndagira ngo mbatangarize ko disketopia dreria wa abanyeshyari ntago bazagushobora, ara masiki divara berdra ntago bazagushobora, kuko icy'Imana yakugambiriyeho izagisohoza, icy'Imana yakugambiriyeho izagikora, abanyeshyari ntacyo bazagutwara. Paya satoki divardreria benwa, reka nkubwire ko nta n'igihe batabayeho, nta n'igihe bazigera bapfa. Igihe ukiho uzaturana nabo, uzasangira nabo, bazakwihishamo, ariko icy'Imana yakuvuzeho kizatuma batagushobora. Hagari yagize yaza kugira ibyago ntabyarane n'umunyamasezerano wavuzweho n'Imana, kuko buryo umwana mu Kinyarwanda ntago nshinga amabere baravuga ngo umwana ni uw'umugabo. Hagari rero yaryamanye n'umugabo wavuganye n'Imana, kuvuga ngo inda yari atwite yari inda y'umugabo wavuganye n'Imana witwa Aburahamu. Hanyuma Sara aribeshya yirukana umuntu, yirukana umwana w'umunyamasezerano. Erega buriya Ismayili, Ismayili izina risobanura ngo Imana yumva agahinda, Imana yumvishe agahinda kanjye, yumvishe gutaka kwanjye. Ni Imana yumva agahinda, ni Imana yumva inimba z'umuntu. Hanyuma igihe Sara yaramwirukanye rero ntiyamenye ko atwite umwana w'umugabo w'amasezerano. Raditi kostisidra, kamubwire ngo abana b'umuntu w'umunyamasezerano nabo bari abanyamasezerano, ntago wabyivangamo ngo bikunde. Niba wamubyeyi wunyumva, abana bawe ni abanyamasezerano, nawe ni umunyamasezerano. Niba ari icy'Imana yakuvuzeho, kabone nubwo watwite ita iyo urumunyamasezerano, nubwo Imana itavuga kuri uwo mwana, burya nawe urumunyamasezerano. Abadayimoni bagenze gake, abanyamashya ntacyo bazagutwara. Kandi burya umunyeshyari akurwanya gukabona umuruta, akurwanya gukabona ari icyumurusha, akurwanya gukabona ari intambwe umaze kumuteraho. Niki cyatumye Sara rero agirira ishyari Hagari, ngo arangize aramwirukana mu bintu atatekerezaga, mu bintu atibazaga uko byagenda, mu bintu atibazaga ko wenda byabaho. Ngo Sara yirukana Hagari, arabwira ngo mvira mu rugo. Kankubwire, wagize ibyago bikomeye uva mu mugisha wawe, wagize ibyago bikomeye utakaza urugo rwawe, wagize ibyago bikomeye bakwangisha fiance wawe, wagize ibyago bikomeye bakwangisha abantu bakabaye bagukunda, wagize ibyago bikomeye utagize mu ruhare bakwangisha abantu bakuvaho, baraguta, barakujugunya kubera ishyari. Byorohiye Sara kwirukana Hagari kubera ishyari. Agatsiko k'umujinya kari kari mu mutima wa Sara katumye Imana ibonekera Hagari vuba vuba. Wowe unyumva, agatsiko k'umujinya uri mu banzi bawe kagiye gutuma Imana ikubonekera vuba vuba. Ako Imana iraryoshye kabisa. Akagambane kari mu banzi bawe, umujinya bagufiti, ishyari bagufiti, uko baguhekenyera amenyo, uko bumva ntacyo wageraho, bigiye gutuma Imana ikubonekera mu vuba vuba. Nubwo wenda itarifite gahunda yo kukubonekera, ariko igiye kukubonekera vuba vuba, bitewe diskite bona wite kosia dre, bitewe zola maria santuta kosia, bitewe n'umujinya uri muri Sara. Sinzi niba byumvikanye abantu batwumva. Nuterwa ubwoba n'abagufitiye ishyari, nuterwa ubwoba n'abagufitiye agahinda, cyangwa bumva bakwirukanisha ku kazi, cyangwa bumva bagutanya n'abawe kandi babigezeho, ariko icyiza gihari ni uko umujinya wabo uri kugusunikira aho Imana iri.
Igihe Sara yirukanaga Hagari yumvaga ibye birangiye, uwakwirukanye akagusenyera urugo, uwakurogeye abana, uwagutoranije anyiza akagutoranya mu bandi akakugira ishyari, yumvaga ibye birangiye, uwagutanyije n'inshuti, uwiga gusenya ku karubanda uvuga ko watwaye abagabo b'abana, uvuga ko watwaye abagore b'abana, uvuga ko uri umusambanyi, uvuga ko uri umurozi, uvuga ko uri umugome, uvuga ko uri umunyabyaha, azi ko yakurangije izina ryawe yarirangije. Ariko icyiza gihari nuko umujinya n'ishyari bye n'inteko y'umujinya uri muri we igiye gutuma Imana ihaguruka ikakumva vuba. Hari igihe Imana ihagurutswa n'umujinya n'urwango rw'abanzi bacu. Byabaye igihe abayisraeli bari ishushani bayobowe n'uwitwa Morodekayi, mu masengesho bayobowe n'uwitwa Esteri, abanzi bo bagira umujinya ngo bararakara. Belese kotestansidre, igihe barakaraga ngo barabagura baragura barabagura neza neza birarangira, ariko umujinya wabo utuma Imana ihaguruka mu ijoro ubuza umwami bitotsi. Umujinya wa Hamani watumye Imana ibuza umwami ibitotsi. Umujinya w'abanzi bawe nijye gusatiriza igitangaza cyawe vuba. Umujinya w'abanzi bawe nijye gusatiriza guhura n'Imana vuba. Bila zetoke santi lelo berdra, Hagari ngo arahaguruka ngo akurikire ubutayu atazi yajya, ngo impamba bamuhaye muze gusoma ku mirongo ibanza, impamba bamuhaye ngo irashira. Amasezerano bamuhaye ntibayasohoza, uwamurihiriraga ntiyabakimurihirira, uwamwitagaho ntiyabakimwitaho, uwamwitaga sheri ntiyabakimwita sheri. Gukiranuka birahagarara, gusenga birahagarara, kwiyiriza birahagarara. Sara iyo yakugiriye ishyari mu buzima bwawe, kandi uyu nawe n'umunyamasezerano n'umuyuda mugenzi yewe n'umuyuda undi ari umunyegiputakazi, ntiyamwerera imbuto. Biratangaza kubona intambara tugira zisunikwa n'abene data ndetse banaturusha byinshi mu bumana, biratugusha bikanadukomeretsa. Kuko byari korohera Hagari kwihangana iyo aza kurwanywa n'umuntu byibura utazi Imana, ariko yarwanijwe n'umuntu uzi Imana kandi ufite amasezerano. Mani turengere ngo bamfunyikira impamba y'intica n'ikiza, ariko bigizwemo uruhare na Sara. Hanyuma Aburahamu aca inyuma amupfunyikira impamba. Reka nkubwire, kurihirirwa byararangiye. Hari ibyahagaze mu buzima bwawe bitewe na nyirabayazana nawuzi. Reka wenda ne kuvuga Sara, mvuga wa nyirabayazana watumye ubabara kugeza uyu munsi, watumye ugira ibikomere abantu batakoma, watatasase kotile mariza ngoridreri yawa. Reka mvuge ngori ya sini mandiko ta, yaritambitse kurihirwa amashuri birahagarara, yaritambitse urugo rwawe rurimo rurasenya kureba, yaritambitse uyu munsi ufite ibikomere by'uwitambitse ku buzima bwawe, yaritambitse baragupfunyikira ko bigeze birahagarara. Akazi karahagaze, nta kintu cinjiza ku kwezi, amateka yawe agenda arangira, urimo uragenda ufeyiringa wumva, urimo uragenda upfuhagaze, abantu bakuvuga yeho kubera umuntu umwe wabaye nyirabayazana. Ndaguhitangazo da wipa kosita le drobevo, Imana ije kuguhembura aho wahoroteye, aho wasuzuguriwe n'Imana ije kuguhemburira, aho wahoroteye n'Imana ije kuguhera umubyibuho. Tata ya santo pika si de vori drainia, aho wasenyukiye n'Imana ije kukubakira. Aho waririye ni uje gusekera. Reka mbikubwira ubyumve neza, we piske sopia drerima alando wiskanto opa. Mbese ni ikihe gikomere ufite wumva watewe n'abantu Imana yakomora? Kandi igikomere cy'amagambo cyomorwa n'amandi magambo meza, igikomere cy'ubupfubyi cyomorwa n'uko ubona umuntu usimbura umubyeyi. Nubwo nawe usimbura umubyeyi, ariko hari umuntu uza mu buzima bwawe agakora iby'Imana yamutegetse gukora, akakubera nk'umubyeyi. Igikomere cyo gusenya ku rugo n'uko Imana ikubakira urundi rugo. Mu yandi magambo, n'Imana yavuze ngo nzabashumbusha ibyo kagungu zariye. Imana igushumbusha ibyagukomerekeje ikaguha ibisimbura bya bindi. Reka Imana yongere iguhembure, Imana ikwibukire mu butayu bagutayemo. Adebila zekode, mbega ubutayu bwisha abantu, mbega ubutayu buzonza abantu. Ubu hari umuntu unyumva uri mu butayu bwo kutabyara, byatumye imiryango yose ikuvaho, byatumye abantu bose baguta.
byatumye abantu bose bakuva iruhande, byatumye abantu bose bakwita ikiroge, abandi bakwita umuroza, abandi bakwita ko doke bak hari umuntu uri mu butayu bw'ubupfubyi. Ariko ndashimira Yesu yavuze ngo ninjye se w'impfubyi. Hari umuntu uri mu butayu wo kurambagizwa neza neza, ubukwe nibube yanarambagiza nawe bugapfa, ntazi uko bigenda, bwo ni ubutayu. Ariko Imana ije kongera guhembura abantu bayo. Ubu hari umuntu uri mu butayu nta kiryama ngo asinzire, kandi ubutayu ari burebure, ntago bitinya umukire, ntago bitinya umukene, ntibutinya uwize, ntibutinya utarize. Cyo nabonye cy'ubutayu ntawe bitigisha. Warize uvuga icyongereza neza, ubutayu burakwigisha. Warize uvuga igifaransa neza, ubutayu burakwigisha. Umeze neza cyangwa nabi, ubutayu burakwigisha. Ufite ababyeyi cyangwa ntabo, ubutayu burakwigisha. Wowe unyumva uri mu butayu kandi watawemo n'abantu, ndashaka nkubwire ngo ubwo butayu ugiye kubuvamo. Nta nubwo Imana igiye kubanza kuvana muri ubwo butayu. Oya, ahubwo Imana igutabariye muri ubwo butayu. Bari bazi ko bugiye kuguhitana. Mwambabariye mukanyumva mukavuga ngo amene mwo kabyaramwe. Ubwo butayu urimo, Imana igiye kubukuvanamo kandi igutabariye muri ubwo butayu. Ntabwo ibanza kukuvanamo, no. Bahita bavuga ngo Imana iramuhungishije. Imana ifashe ubwo butayu, ibugize ishimwe. Amen. Ibi bivuze iki rero? Hari abantu bari mu butayu butuma barara badasinziriye. Hari abantu bari mu butayu batawe, bajugunywe, babaye ibicamuke, ntawe ubareba neza, bumva ibyabo byararangiye, iyo bavuze yumva arabateranije. Reka nkubwiye, ndashaka nkumenyeshe ngo Imana ije kuguhemburira muri ubwo butayu. Niba warize, mbwira umuntu wize akaba yafite lisansi cyangwa afite masters cyangwa afite n'ibindi, ariko uyu munsi akaba ari mu butayu bwo kudakora, akaba asabiriza mituyo ko ni ubutayu bavandimwe. Ibaze kukubona ufite urugo rwiza, ariko uyu munsi ukaba nta muntu wagusaba bitanu, ngo nabwo ni ubutayu. Hari umuntu uba mu butayu bw'inyatsi ku buryo ahembwa ku itariki 30, itariki 10 agatangira kuguza, nako nazo ni nyinshi, 5 agatangira kwikopesha, ubwo nabwo ni ubutayu. Hari umuntu uba mu butayu bw'icyangiro, ubutayu ukagenda bakamuzonga akoze hose bakamwirukana, abandi bagapromotingwa areba wagasigara. Reka nkubwire, Imana igiye gukiza ubwo butayu. Hari ubutayu urimo wa musirikare we, hari ubutayu urimo wa mupolisi we, hari ubutayu urimo wa muganga we, hari ubutayu utabwira abantu, hari ubutayu urimo wa motari we, hari ubutayu urimo wa mushoferi we, hari ubutayu urimo wo gukora mu ofisi zitandukanye, hari ubutayu utabwira abantu ngo bakubona wambaye kostime, wambaye umwenda w'igihugu, wambaye umwenda wa leta. Hari ubutayu uri mu mutima wawe na uzi uvuga ngo ubutayu de pasikandote drainiwa bumereye na wowe unyumva uruhande rwose waba urimo, aho uri vuga ngo ubutayu bwanjye uyu munsi Imana ibusanzemo kandi buntabariyemo butari bwanye. Kankubwire ko ubutayu burica, butayu butinze burica, butayu nta mazi ahaba, butayu nta nshuti haba, butayu imvura ihaguye n'ubundi yanakwica, ubutayu haba y'imbeho nyinshi, ubutayu izuba rivuye wanapfa. Ubutayu ni bubi, nta formule yo kuba mu butayu baho nabonye. Mvuga ndabizi ubutayu, ndabuzi, nabugezeho, ndabumva, ndabukandagiraho, ndabwumva. Na fomirine nigeze mbona washobora gusiporuta ubutayu, uretse Imana yahagutabarira ukahava amahoro. Hari ubutayu bw'ubusambanyi, umuntu akaba mu butayu bw'ibyaha, bikagenda bikamuzonga, byamugaragura, bikamugaragura, bikamugira imbata, yagira ngo arasenze ubutayu bukamukurikirana akisunga abapfumu, bakamurasaga, bamwe bakanabasambanya, abandi bakajya mbyumva, abandi bakabatongera muri za nyabingi, bya bidayimoni wari ufite bakikuba inshuro 20. Ubwo nabwo ni ubutayu. Ubutayu bwaranateye abagore basigaye nabo batabagabo. Ubutayu bwarateye abana banza abana ababyeyi babo. Ubutayu bwarateye iwawe hari intonga. Ubutayu na formire uko waba umeze kose, ubutayu uraza bukakugaragura, bukakuzonga. Ndashimira Uwiteka udatinya ubutayu. Wabo nakata. Ndashimira Uwiteka udatinya ubutayu. Impamba bahaye umukozi w'Imana irashira. Ngo ishize yikuraho umwana. Babyeyi mwabyaye ubutayu si ikintu. Babyeyi mwabyaye banyeshyari si ikintu. Munyeshyari yatumye umugore yikuraho umwana. Hagari yikuraho umwana bitewe n'ishyari ndetse n'ubutayu. Butayu bwaraje wikuraho intebe zo mu nzu. Butayu bwaraje wikuraho ameza uragurisha. Butayu bwaraje wikuraho televiziyo na telefone uragurisha.
Ubutayu bwaraje bikuraho igitanda uragurisha. Ata pasaka stawinitra. Ubutayu bwaraje bugukuraho inshuti. Ubutayu bwaraje bugukuraho abavandimwe. Ubutayu bwaraje bugukuraho ababyeyi. Basigiye bavuga ngo nta bwenge ugira. Basigiye bavuga ngo uri igicucu. Basigiye bavuga ngo ari kugira ibitekerezo bikora neza. Iyo ubutayu bwaje abantu babona kutazi no gusoma no kwandika bona kuri ikigoryi ari we wabyiteye. Ubutayu okabyarawe Imana ishimwe ikurengereye umutayu ikongereka kaguhembura kuko wamaze gukakara. Rababas kantita niwe foski dreri ya bini winimara. Ndagutangariza ku Imana igusanze muri ubwo butayu. Aho Sara yarazi kugiye gupfira, aho umwanzi yarazi kugiye gupfira, aho Satani yarazi kugiye gukunigira bitewe n'ibya ubwo butayu urimo bwo kwikinisha, ubwo butayu urimo bw'amagambo, ubwo butayu urimo bw'ubusambanyi no gukuramo inda, ubwo butayu urimo bw'ibyaha bya kudesantomeniwa byakuzonze. Ubu hari abantu bari mu butayu kugeza ubwo Satani abasanga bakarara barota barya inyama basangira n'abazimu, abandi bakarara barota basambana, abandi bakarara barota biruka biruka bahinga. Ubwo ni ubutayu Satani azana akabugushyira imbere akabufatanya na karandi. Nebu nyumva ubutayu bukuzonze. Ubutayu kandi burinjira bukinjira no mu birahure bya filime. Ubutayu burinjira bukinjira mu mashuka kuri 1600 cyangwa 100. Ubutayu burinjira bukinjira ku ntebe y'amadiva iguri 1500 cyangwa miliyoni 5. Ubutayu burinjira bukinjira ahantu mu nzu y'icyumba kimwe na saro bukaninjira bukinjira muri etage. Ubutayu butayu bwinjiye umugabo n'umugore ntibararana. Nshuti yanjye umwamenye ibye. Ubutayu bwinjiye umwarihirira abana babiri ndakarihirira babiri ntibahuriza hamwe. Ubutayu bwinjiye umwahinduka imbu ndagahinduka imbwa akazi kuko nta kubahana kuba kugihari. Ubutayu bamwamaze kwinjira baratukana ku mugaragaro ngo akajya abwira undi mugabo ndo kwanga tundi mbwakazi nawe nta kubahana kuba kugihari. Head cost si umwe akabwira utayu undi uri inshinzi undi abwira undi ati nanjye ninjye wakagushatse ninjye wakakwemeye. Ubutayu ubutayu nshuti. Ubutazi ko guteranya n'abantu bakakwita umurozi kandi utazi n'inyiye barasanya. Ubutayu ubutayu bwinjira mu modoka nziza umuntu akagenda yiriramo. Ubutayu kandi umuntu arabugendana bene ubutayu buri mu kanwa nshuti. Utega indege nayo ikabutega, ujya mu modoka nayo mukicarana, ukicara iburyo ukicara ibumoso. Ubutayu ubutayu mujyana mu ishuka ujya muri dushe mukajyana ukabanza bakagukira igitabo kugira ngo ariko nubwo ugiye koga ufite ubutayu ukabanza ukaririra muri dushe ukabanza bakakwigishiriza muri dushe. Ubutayu ubutayu bugusanga muri office ukabanza ugakigwa ngo mwe muretse ariyo ndi gutunganya ukabanza ukarira. Ubutayu ubutayu buri kwa muganga uri kuvura abarwayi bikakubwira ngo ariko no kuvura abarwayi nawe urapfuye ukabanza ukiherera ngo muri toilet ukabanza ukarira. Ubutayu ubutayu bugusanga ku burinzi kandi utwaye imbunda urinze umutekano w'igihe ukabwira ngo ariko nawe uri ubutayu bukuzonze maze ukiherera ibitekerezo bikagenda kandi uri ku mutekano. Ubutayu ntawe butinya. Ubutayu bwaje burakukaranga bukakugaragura bukakumisha bukakuzonga wakwireba ukibura kujya wisabira gupfa ukitasira manda kotestansi ukikuraho ibintu byose kugira ngo ureke wakoroshye ubutayu. Ariko ubutayu kanga kukubona ubutayu nugira ibyago ukabona wageze mu butayu. Ikizakuvana ni kimwe, ni ikintu kimwe cyitwa Imana ishobora byose. Wila bila dokite kuko ubutayu birakubwira ngo ivaneho amafaranga jya muri banke ejo bakagutereza cyamunara, jya muri banke ureke wakoroshye ubutayu utazi naho uzayavana ukipoteka inzu. Ubutayu bukukuraho intebe zo mu nzu nkuko uhagari yikuyeho umwana. Ubutayu bukuvanaho inkweto ukazigurisha. Ubutayu bukuvanaho ameza n'igitanda. Ibaza umuntu wigura igitanda kizima warangiza ukajya kukigurisha ugasigara uryama hasi kubera ubutayu ngo kugira ngo bworohe. Ikintu cyonyine cyoroshye ubutayu ni Imana yonyine. Ubutayu ufasha abakobwa bahejeje kwishyiga. Ubutayu ufasha abasore bahejeje kwishyiga mu kirambi niko bahita ngo ningarama kirambi. Ubutayu ufasha ingo nyinshi burazisenya. Ubutayu utumye wiyahuzura mu gikoko. Ubutayu utumye wirirwa mu bagabo n'abasore wirirwa baguhongesha 520. Ubutayu utumye wiyambura agakiza urimo uremerera abantu urukundo udashobora kujera. Ubutayu utumye usijya mu busabanye n'itabi waranyweye n'umugi wariyahuye n'inzoga wirirwa unywa. Editask ubwo ni ubutayu. Bilaza ndi manda kotestanse to pifo. Hamagara Imana ikuvane muri ubwo butayu. Imana ikuyoboke muri ubwo butayu. Imana igusange muri ubwo butayu. Deskide elbona zande kutistansi foria. Dreria bila maraza kota. Hagari ngo ajugunye umwana kure. Wafashe ibyawe ubijugunya kure.
fata ibitandu byivanaho abantu bakuvuyeho inshuti zakuvuyeho bilaze kotisti sator bilidreria areve kostise bon etiki yalama rabababa natakaya siki yebe fositi ni marifo skidre robiri za maria enokita ngo ikuraho umwa birema ngo ajya aritarura kwitarura ni iki nukwiheba ngo aritarura wa wenyine yitandukanye se bango n'umuri ziranseka aritarura hari abantu bitaruye ko bageje imyaka 40 batarashaka hari abantu batakivugana nabandi kubera ko bumva ko babumvira ubusa reka nkubwire ngo wikwitarura hari imbaraga z'Uwiteka hari Imana nzima iri kumwe nawe hari icyo cy'Uwiteka kiri kumwe nawe hari ubushobozi bw'Imana buri kumwe nawe hari imbaraga z'Imana ziri kumwe nawe hari icyo cy'Uwiteka kiri kumwe nawe hari imbaraga z'isumba byose ziri kumwe nawe wikwitarura Bibiliya iravuga ngo aritarura abara za costis adre aravuga ngo umwana wanjye ye gupfa ndeba ngo agira nkaho umuntu yarasa umwambe umuntu yateriwe yaramwiterura ngo yipfuka mu maso araboroka ngo umwana akimushyira hasi umwana arataka umwana ubundi asobanura iki mu buryo bw'amasezerano cyangwa mu buryo bw'umwuka umwana asobanura amasezerano aho wacecetse amasezerano n'ataki icyakabiri umwana asobanura mwuka wera aho imbaraga zashize hari mwuka ugiye kugutakira aho imbaraga zashize hari mwuka wera ugiye kugutakira ahamagara avuga ngo uyu nguyu mana wavuganye nawe uyu datu uri mwijuru wavuganye nawe aho ibyo byakuvuyeho ibintu byose byaragutaye abantu barakurekuye nabuzima usigaranye nawe ubuzima bwe bumva sigaye warabwanze bati nuko nzapfa byanze sinkeze gushaka nuko de peace cantote kandi daimo n'ukuntu ari umugome atabwira ati nubundi ntago uzashaka urapfuye byabirarangiye nubundi iyahure cyangwa ba akira ibyubonye cyangwa wishakira kana cyangwa agira kubigenza umva itangazo nguha niri nugira ubwoba bw'ibyo ubona nugira ubwoba bw'ibyo ubona nugira ubwoba bw'icyo ubona imbere yawe ngo nuko upfuye n'ubutayu butayu bw'amadeni wari umuntu ufite amadeni byagira agahindura inzira ubwo n'ubutayu nabwo ngo iki ari umuntu ugira ubutayu bw'abagabo birwa bamutereta nani kintu kizima bamuha Bona bwo nubutayo senga kuko baragutesha umutwe gusa. Imana ikuzanira wawe. Ubutayo. Peria za costisi treria pitando irivari bariga instance. Reka ngubwire ngo Imana kuvanamo Imana iragwe ngo umwana arataka. Ni gute wakwicana ubutayo ziko nta wundi butabazi twaguhamagarira gusenga kanga kuza. Igihe nasengeye igihe nasengeye Jamu ry'Imana bavuga ngo yemwe abiyutse uwiteka. Kuba karushize narabwiye ngo iyo ushaka guhima Imana uyigumaho. Iyo ushaka kuyihima bien uguma ku Mana. Kuko iyo yatari Imana shitana arahaba. Uko niko kuri. Ndeje ngubwire ngo ejo turatangira saa 3 zana ubutayo bwawe. Bwikorere na n'ese urabuhisha mwe bwira Imana ngo ndabuzamukanye. Muzamukanye kimironko. Ndabuzamukanye ubutayu ndabwikoresho ni kukira kubwira Imana ngo nange ndakitaraho twabonye ababyeyi Imana bakiza kuwa gatatu twabonye wagendanaga inzoka mu ndimana imuvanamo twabonye Imana ibohora abantu hotapis twabonye umwana Imana ikura igitambo bari baramutambyeho hati genda ntuzongere kwiga ngo yagira mu ishuri ubwo bakajya mubwira ngo sohoka wigendeje ijwi rikabwira ngo sohoka we ntabwo uri uwo kwiga tubona Imana yamukijije re be ves constance Reka ngubwire ngo buzamukane ubutayu bwisha abantu. Mbese nubuhe butayu ufite? Nubuhe butayu ufite? Imana yakuvaniraho. Nubuhe butayu? Utubwire dusenge. Imana ibahe umugisha mu izina rya Yesu. Mana turagushimye tugushimiye kubwo ijambo ryawe twumvishe. Ijambo ryawe ni ryo kutubohora. Hari abantu Kristo bifuje ko wabakura mu butayu barimo. Unyemerera uyu mwanya ugende ku kibazo buri muntu wese afite yaba umugabo yaba umukobwa yaba umumama umukiza ubutayu bw'ubukene arimo ubutayu bw'ubukene burababaza ubutayu bwo kutabyara burababaza ubutayu bwo kwangwa burababaza ubutayu bw'ikintu cyose runaka uhagazemo burababaza niyo mpamvu duhamagaye Imana ngo izirengera abanyarwanda izirengera aba bantu bawe kubera kuri umubyeyi utajyuhemuka turagushimye rero Kristo umukunzi wacu duhora duhamagara ku manywa na nijoro nyaguhora ku ngoma ngwinukiza abantu ubu butayu bahagazemo
urakoze kubikoze, urakoze kubikoze mu izina rya Yesu. Amen. Amen. Imana igumugisha mwinshi. Amen. Imana igumugisha mwinshi. Amen. Imana igumugisha mwinshi. Amen. Imana igumugisha mwinshi.